Mutesi ngo ntazongera gukunda ukundi. Pascal wazindukirije Muzara ku nkoni. Arazira iki? Ni urunana. Sha Muza, ngiye kongera ngukubite wicuze icyo nyoko yakubyariye. Wambare papa. Nyagupfa utize wese wabitumwe nande? Urajya kwiga wabitumwe nande ra? Hari uw'iwanyu uzi wagiye mu mashuri ngo nawe uba kabiri? Ntawe nzako njyewe ndabishaka. Ziba aho ngaho gashaka uburirwe wanjijiwe, uriga njye narize. Icyo gikayi baguhaye ubanza aricyo kigushuka. Reka nze nkwereke sha, reka nze nkwereke. Papa njyewe ikayi kandi yo nandikagamo. Ni ikayi gusa se ko nawe ngiye kuguca kapfuna umuheto cyane. Wenda ko yinzegeye mukubita mpaka agenda. Genda ufite waragenda unyingingo ibiki? Pasika gukubita umwana bimeze bite? Oya ndeka rwose, ndeka. Oya ndagira ngo rwose uru rutwe nduvomemo agasuzuguro karwuzuyemo. Byagenze bite se nyine kutambwira? Umva dore iki cyane ejo cyavuye mu rugo ntazi iyo kigiye. Njye na nyina twirirwa twataye umutwe twakibuze, nimugoroba wa joro mbona kirabundabunda gitashye nta n'isoni. Avuye kuzerera mu baturanyi se? Niyo haba mu baturanyi bikagira inzira. Bibaza umukubitwa n'inkuba nashatse kuva mu gitondo kugeza nijoro nkakubita umutwe hasi ngo yagiye kwiga da. Nta soni. Ibyo nibyo umuhora rero. Reka da, kugira ngo se byarangiriye aho ngaho? Ntabwo byarangiriye aho. Dore n'ubu ngubu mu gitondo dore ubu tubona ngafashe kari gasubiye kwirirwa kabugira ngo iyo ku ishuri ukarajya kwiga yiga ibiki. Arambeshya, ntabwo narengeye kuzerera muga, ahubwo narengeye kwiga. None se ukunda kwiga Muza? Ndabikunda nuko iwacu bambuza. Dore n'ikayi yanjye baranyerera papa nkaje kuri taburo, n'ikaramu yanjye arayijugunya, ubu sinziga n'ikikoko. None se Imana ntuyemera mute? Ndayemera, ariko kurwara fistule ni ikibazo gikomeye Beni. Gikomeze ku buryo Imana itagikemura mute? Bakubaga ubwa mbere wari uzi ko byagenda neza. Izere ko bizagenda neza rwose mwana wa mama. Ejo bundi rwose uzaba uri mutaraga utibuka ko wigeze no kuyirwara. Nibyo koko Beni. Ubu nzongera mbe muzima njye ngenda nikanga ngo abantu baranjyanira inzara bavuga ko nuka. Aha, umusibo se ejo bundi ukabyibonera. Utubaye iki? Mubwiye nabi se kurize? Ntabwo ari wowe Beni. Ninde se? Sha Beni, Petero ni umugome. Mwabashije kuvugana se? Tuvugana se sha yabyemeye. Ariko byibuze nimero yaciyemo. Sha ubanza yaranayijugunye kuko noneho nyihamagaye ihita yikuraho nta n'icyo bambwiye. Muvuze umukuye. Ntegereje ibyo twanyuranyemo, ndeba aho bingejeje nibutse ko ntihanaye agahinda karanyica. Ariko urinda kwicwa n'agahinda kubera iki hejuru y'umuntu utagushaka? Urabona numara kwivuza ugakira neza uzabura umusore ugukunda utari Petero. Sha Beni, sinzi niba nzongera gukundana n'abasore pe, kuko Petero naramukundaga ntiyari akwiye kumemukira bigeza. Ngahibaza ukuntu uri kurizwa n'uko ubuze umuhemu kandi abasore beza bahari. Barahari ariko bose nawe twanyuranye muri ibi bihe bikomeye nk'ibyo nanyuranyemo na Petero. None ko byose Petero abitesheje agaciro akabihindura zeru. Sha nawe siwe, buriya ni abakobwa bamushutse muri kaminuza yibagirwa amasezerano twagiranye. Baramushutse se n'umwana? Sha Beni, muri kaminuza abakobwa beza b'ibisupusupu b'izubazuba. Sha Petero yarankundaga ariko buriya abo bakobwa baramwibambaje babura imbaraga zibahakanira. None se niba wumva ari uko byagenze kuki utiha amahoro ngo umureke? Ugira ngo ababyeyi bamwe ntitwagowe muga? Mujye munyumvira ibyo tubana nabyo mu ngo zacu pe. Mbese ubwo icyo umuhora nuko yagiye ku ishuri nta kindi? Ubusanzwe rwose yari umwana mwiza, usibye iyo ngeso yo gushaka kwirirwa mu mashuri yadukanye muri iyi minsi. Ubuse ndakubwira ngo iki Pasika? Cyakora urantunguye nta kindi navuga. Oya ni bizima rwose. Muzara aravoma, Muzara agateka, Muzara agasigarana abana akabamesera. None umuzimu witwa kwiga, umva sinzi aho wamuteye uturutse. Mbese wowe urumva kubuza umwana kwiga ari byo wita bizima? None se muga, ubu koko Muzara yajya kwiga ngafashwa nande muga? Umbwize ukuri nawe. Ko ari we umfasha barumuna be, nanjye nkajya gushakisha, urumva yajya ku ishuri bikagenda gute? Umbwize ukuri. Ukabyikorera nyine wowe n'umugore wawe. Imirimo tugira iwacu ntabwo twayishobora abana batadufashije pe. Noneho no muri iyi minsi nyina yabyayeho rwose ntarafata n'agatege, byose ni njyewe ugomba kubyikorera, kandi nawe urabizi. Ibyo byose nta mpamvu n'imwe irimo yo kubuza umwana uburenganzira bwo kujya kwiga, kandi si nawe wenyine n'akazehe ni uko. Oya muga, oya rwose, umwana wanjye kazehe we ntumubeshyere, ni muzima. Ariga? Reka, yiga se yiga iki? Kandi nkubwira ko ari muzima rwose, we nta n'ibyo aba ashaka, urumva atari nka ririya shyano mushiki we rigiye kuzankorera inkono ishyushye. Ko umuntu akunda icyo azi se yakunda ishuri gute atararigezemo ngo arimenye? Umwana arivukira. Uyu muvunamuheto muzara wishegera we yabibonye hehe? Ngaho ibaze nawe, ugize amahirwe umwana wawe akunda ishuri, aho kumushyigikira ngo yige ahubwo urimo kumubuza kwiga ari wowe. Yiga iki koko? Kuzi ibintu bisabwa abanyeshuri, ubu yajya kwiga amafaranga nkayakura he koko muga? Kubibona no kurya biba byambijije icyuya. Ariko kwiga ni uburenganzira bw'umwana, ntabwo ugomba kubumwambura ngo ni uko ukennye Pascal. Ariko ubwo burenganzira muhora muvuga ubundi ni inzira ijya kwande. Ubu se ko ntize simbayehora? Ese ubwo ubuzima ubayeho wumva bukuryoheye ku buryo washimishwa n'uko ari bw'abana bawe bazabamo Pascal? Payikisi. Ese yakubanye menshi ko yaba ubutarangiza ra? Ko Steph ndakaba mugabo we. Imibare imbanye miremire. Mvare umubwire. Mbere na mbere banza ukire ku ruhande ayuha Nyiramarisa. Amwe wamutwaye yo kugura ibikoresho by'ishuri. Byukuri nanjye ndumva ashaka kuyatanga kugira ngo ndebe ko nabona amahoro mu rugo. Ariko tudufaranga umpembye rwose ndakuramo nkagabanya ngateranya nakuba nkagwa muri negative. Ariko se mubaze, Nyiramariza waramutwaye amafaranga angahe ku buryo rwose ayo yose ugiye kuyamusubiza? Ubwo ntabwo mbeshya wowe. Urumva kubera ibibazo tumazemo iminsi rwose nakubeshye, mperuka kubaka urugo mu byumweru nka 5 bishize. Nyiramariza yaraguhannye noneho rero ubizi ko byaruta akakwima ibijumba n'ibishyimbo, ariko ntakuraze nyuma y'urugo iyo minsi ingana gutyo. Ubu rero inama nari nigiriye, yego, niyo gutahana akaboga wenda nk'ibiro nka 2, nkareba ko twakwiyunga nyine uyu munsi bikagenda neza. Dore ko buriya mu rugo nta n'ibikomoka ku matungo biba bihaherutse. Ariko iyo nama wigiriye niyo, ariko rero mushyire n'agacupa. Kumusengera nabitekereje, ariko se ndabikoresha iki? Ko aribyo nakubwiye nyine, ndi gukuramo nkagabanya nateranya rwose nkabona nta kivamo. Rwose busho ndwanaho nk'umuvandimwe. Murwane hose njye kugusabira Nyiramariza imbabazi. Oya, rwanaho nguriza udufaranga duke nikorere nyine izo gahunda zanjye uko naziteguye. Nsagure nayo agacupa kamwe, nitubona ikindi kiraka rwose nzakwishyura. Umva rero mubwire Stephen, uramenye rwose nanjye nifite ibibazo mu rugo rwanjye. Kora ibyo ufitiye ubushobozi, ibikora niyo byihorere, n'ubundi ibibazo ntibijya bishirira rimwe. Engineer Bushumbi cyamamare Viziyo Veniveni Papa Obama, utankuye muri ibi bibazo kuko ubucuti bwanjye nawe bwaba bushingiye kuki? Bushingiye kuki se? Ubucuti bushingira kuri ibyo ngibyo? Ibyo bara byose, ariko ubanze wishyura amafaranga mugurire abana ibikoresho by'ishuri, mutange n'umusanzu musabwa kugira ngo rwose barye ku ishuri ku manywa, ibindi bizaza nyuma. Wemeye se kunguriza Busho? Ko wikanze ubaye iki mute? Ntacyo, nuko ntari nakubonye Felicien. None se ko waje kwiyugika aho mu nguni muri salo wenyine wabaye iki? Ndeka Felicien, ndeka nanjye sinjye. Ye? Ahubwo ndabona wanarize. Wabaye iki mute? Felicien, nakubeshyira umusaza wanjye pe, narize kubera Petero. Asi Kigali we. Ariko Petero mute. Petero mwongeye kubura agakungu kanyu? Tukubura se namukuye noneho ko namubuze burundu Felicien. Ye? Byagenze bite? Nyine sinzi uko byagenze, niba abakobwa baramushutse ngo anyanga akemera simbizi pe. Ubu nitukivugana nakiza mu biruhuko, mbese ubu ni amakuru ye na Mackenzie. Ubona mwahise mutandukana burundu ntimuzongere guhura na rimwe. Ariko ubwo ni ukuvuze Felisiya, ni ukuvuze uzi n'ibintu byose njye na Petero twanyuranyemo. Uzi ko yavuye mu ishuri akajya kuba umupagasi kugira ngo abashe kumfasha. Uzi urukundo njye na Petero twakundanye. Uvuze gutyo wirengagije ko Petero yambereye inshuti nziza Felisiya. Inshuti nziza yatumye utageze ikirenge muri kaminuza twari twigomye ngo wige se mute. Iyo ni inshuti. None se niko yabiteganyaga, cyangwa we ntagiye yamaze atiga kubera ibibazo twembi twari dufite? Hanyuma asubariye muko ntabwo yasubiye kwiga. Ubu se nawe wasubiyeyo? Njyewe se nasuramo gute kandi ndwaye fistile itarakira? Fistile yaturutse he? Aka kabwa ngo ni Petero siko nyirabayazana wayo. Ariko byibuze njya kwagwa bwa mbere niwe wanshakiye amakuru y'aho bazayivurira ku buntu. Nagende yagushakiye amakuru se anakujyanayo, cyangwa ubundi umujyanama we ntiyari yabitubwiye? Yego yari yabitubwiye, ariko kuba Petero yarabitubwiye mbere ni ikigaragaza ko nawe yanekerezagaho. Oya wikomeza kumwihomaho mute. Niba yarahagaritse kuvugana nawe akaba nta n'amakuru yakiguha, ubwo nuko atakigushaka. Sinamureka rero ngenda cyamushaka, kandi ndabizi ko nawe buranshaka nuko bamushuka. None se uzakora iki niba wumva yarahinduye na nimero yakoreshaga? Numvaga najya kumureba kuri kaminuza tukaganira imbona nkubone. Yego ye, ukava hano ukajya mu mujyi ugiye kureba iriya mbwa ngo ni Petero. Ahubwo nshakira agatike gusa Felisiya, ejo ndazindukirayo nzagaruka tubonanye menye niba yaranyanze cyangwa ari ikibazo kindi yagize. Urongeye muko, uzi ko utagira isoni? Niko mute, ngewe Felisiya ni nguha amafaranga yo kujya kureba iriya mbwa ngo ni Petero. Ariko se nyine fata nyine urebe ikirimo, wese urivumbura utanarebye ikirimo koko. Ariko icyo ndeba ni iki Stefa? Nyine ariko ubu ntureba ko nahashya akaboga. Amafaranga y'ibikoresho by'abana se nawe urayafite, ko nakubwiye ko nzongera kuvugana nawe ari uko wayazanye? Ariko nawe ntiworoshye. Ariko Nyiramari, ubwo n'aka kaboga koko ntahanye ntiwagakaranga. Genda uzikarangire cyangwa uzishyire imbwa ya bushombe. Yewe Mariza wanjye we, uze gufata imyanzuro pe. Ntayifata se. Gusa nanjye burya singwa nabi iyo umuntu ankebuye ndumva. Amafaranga ngaya nayazanye. Urayazanye se? Nuko rwose. Iyo kera ahubwo yabare rwose aranuzuye. Kabura icyago rero. Ubundi se kwigiraga make. Ni iki rwose nashakaga nta kindi. Ubu noneho twakongera tugahuza urugwiro, gahunda zikagenda neza mu rugo rwacu. Hari icyo bitwaye se? Ahubwo reka mbwire Kantengwa azatware aka kaboga abagakaranga twiganirire. Yego ratamarizo ziraboro n'aborozi bataramiye iwanjye. Umva nk'ako kazina keza ubunyise. Ubu se waherukaga kukampamagara ryari Sitera? Halo? Halo? Iyi nimero ko ntayimenye ninde umpamagaye? Ni njyewe Nadine Stefa. Wowe se wowe mbese ubwo umpamagaye gute? Nguhamagaye gute? Wagira ngo uhamagare nese? Ariko nta gahunda mfitanye nawe. Yego ye, nta gahunda mfitanye nanjye koko. Ukomeje kunyirengagiza gutyo rero, reka nzagaruke Nyarurembo. Ntuzamenya gahunda dufitanye hariyo. Nawe ukunda amahane ye, uzabuze gukora iki se? Ndayakunda koko. Noneho urumva nakomeza kuvunika ndera umwana njyenyine nkaho namwibyaranye. Ye? Umva. Ndakumva. Ntunkange rwose, uzabikora uko ubishaka. Reka naniryamire, uramuke. Ku isi uhinduka ninde mwavuganaga Stefa? Nyiramariza namenya ko Stefano yavuganaga na Nadine haracura iki? Ntuzacikwe n'ikiganiro Urunana cy'ubutaha. Ikinamico Urunana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication, mukayikurikira kuri radiyo BBC kuwa kabiri no kuwa kane saa 12:45 z'umugoroba.